impuhwe cyangwa se nyine compassion no kwiyumvisha ibibazo by'umuntu n'umutima mwiza kandi ukagira ubushake bwo kumufasha kugabanya ububabare yaterwa nabyo. Ijambo compassion cyangwa se nyine impuhwe rikomoka ku rurimi rw'Ikilatini rikaba risobanura kubabarana hamwe n'abandi, kandi nyine nubwo rifitanye isano n'amarangamutima arangwa no kwitangira abandi, guhangayikira abandi cyangwa se nyine kumva ubabajwe no kutamera neza kw'abandi, rifite umwihariko waryo. Mu gihe guhangayikira abandi bikubayeho, kumva amarangamutima y'abandi impuhwe nibwo buryo bwo kubimenya, bikagutera ubushake bwo kugira icyo ukora ngo ubafashe. Ndabasuje kandi mbahaye ikaze mu kiganiro cyacu Psychology for Better Life. N'umunsi wa none tugiye kurebera hamwe uko wagaragariza abandi impuhwe, compassion, ndetse n'impamvu bikenewe mu buzima bwawe. Njyewe kusanyirije kandi ugiye kubibagezaho, ndi Muhire Psychologist. Mbahaye ikaze muri iki kiganiro. Urugero ni nk'igihe ushaka kumenya amakuru ku nshuti yawe ngo umenye uko yifashe nyuma y'umunsi mubi yahuye nawo, cyangwa se nyine igihe witegereje mugenzi wawe akagaragara nk'udafite akanyamuneza ugahita umubaza uti wari umerewe gute. Aho niho rero impuhwe zigaragarira. Niyo mpamvu y'iki gikorwa cyo kumenya neza ibibazo by'abandi binyuze mu kubagirira impuhwe. Twakwibaza tuti se ubundi ni akahe gaciro ko kugaragariza abandi impuhwe? Burya impuhwe zituma umuntu amenya ibibazo abandi bafite kandi akabushumbushanya neza urugwiro ndetse n'inkunga ikomeye. Ni uburyo bwo gushyira mu bikorwa kumva neza ibyifuzo by'abandi. Kugaragariza abandi impuhwe bishobora gukomeza imibanire, kuzamura ibyishimo ndetse bikagabanya n'umuhangayiko wawe wa buri munsi. Ibi ngibi bishobora kwizana ku buryo bw'igihe gito, ariko nyine ushobora no kwiga kubyitoza. Tangira wumva abandi udaca urubanza, wiyemeza kubafasha kandi witoza gushimira buri gikorwa cyiza. Impuhwe ni nk'imikaya umuntu akoresha kenshi. Ukwitoje kenshi niko ikomeza gukomera. Ni ibihe bimenyetso by'impuhwe nyakuri cyangwa se nyine byakwereka umuntu ufite impuhwe? Hari ibintu bigaragaza niba ibyo wumva ari impuhwe cyangwa se nyine nimba ari ibindi byiyumviro. Ibi ngiye kukubwira ni byo bishobora kugaragaza nimba koko ufite impuhwe. Harimo kumva wumva ko ufite byinshi uhuriyeho n'abandi nubwo mushobora kuba mutandukanye mu bindi byinshi. Harimo kandi kumva ibibazo n'ububabare by'abandi. Hakabamo kubura maso ku byiyumviro, ibitekerezo ndetse n'ubuzima bw'abandi. Hazamo kandi kugira icyo ukora mu gihe ubona undi arimo kubabara. Azamo gukoresha ubwenge bwo kumenya ndetse no kuyobora amarangamutima yawe ndetse n'ay'abandi. Hakazamo kandi kumva wishimye igihe abandi bagaragaza impuhwe kuri wowe. Birashoboka ko waba utarasobanukirwa neza impuhwe icyo ari cyo, ariko nyine hari n'amoko abiri y'impuhwe. Abahanga bakunze kuvuga impuhwe mu ngeri ebyiri zitandukanye, aho izo mpuhwe zirimo impuhwe ufitiye abandi cyangwa se nyine impuhwe wifitiye ubwawe. Ku bijyanye n'impuhwe ufitiye abandi, buri gihe iyo wumva abantu bafite ibibazo birakubabaza kandi rimwe na rimwe bitera ubushake bwo kubafasha. Iyo wumva impuhwe ku bandi ntabwo wumva gusa ububabare bwabo, ahubwo ugira ubushake bwo gushakisha uburyo wabafasha. Impuhwe kandi wifitiye ubwawe cyangwa se nyine self compassion ni uburyo bwo kwihanganira intege nkeya zawe utishyizeho igitsure n'igitutu cyangwa se nyine ngo wirenganye cyangwa se nyine wiyange. Mbese hano ukora igikorwa cyo kwikunda no kwibabarira ndetse no kumva ko wikwiriye urugwiro nk'urwo wagirira inshuti yawe iri mu bibazo. Ushobora kuba uhise wibaza ute se noneho ni gute nakongera impuhwe mu buzima bwanjye? Nubwo rimwe na rimwe ushobora kumva ugize impuhwe, guhitamo uburyo bwo kugaragariza bugiriye impuhwe ntibyoroshye cyane igihe cyose. Ibi ni bimwe rero mu bikorwa byagufasha kugaragariza abandi impuhwe. Vugana urugwiro, saba imbabazi igihe wakoze ikosa, wumve kandi abandi, ubafashe gukemura impaka. Bintangarugero, gira umuhate wo gufasha, ishimira ibyiza by'abandi, ihanganira abantu ku bwabo bari bo, baba barira igihe bakosheje, hanyuma ubagaragarize icyubahiro n'ishimwe.
kandi burya iyo wigishije kugira impuhwe utangira wiyumvamo abandi ugatekereza icyaba cyabateye ikibazo ukareka guca imanza aho rero ntubifata gusa nk'ikintu cyabaye kuri bo ahubwo ukabona ko ufite kugira icyo wakora kugira ngo ubafashe kubona uko ikibazo kimeze kuri bo bikagutera imbaraga zo kugira icyo wakora kugira ngo ubafashe. Ibi ngibi iyo umaze kubigeraho, mbese umaze kugera kuri ino ntambwe yo kugirira abandi impuhwe, hari akamaro ko kugirira impuhwe abandi mu buzima bwawe. Kugaragariza abandi impuhwe bishobora kugira ingaruka nziza ku buzima bwawe muri rusange, harimo kuzamura imibanire myiza hagati yawe n'abagukikije ndetse no kongera ibyishimo mu buzima bwawe. Ibi ngibi bishimangirwa n'ibi bikurikira: gutanga biranezeza, kufasha abandi bishobora kugira uruhare mu buzima bwawe bwiza, yaba mu gihe cy'ibibazo cyangwa se nyine mu gihe cyo kwishima. Ubushakashatsi bwerekana ko gutanga bifite akamaro kamwe nako kwakira. Gutera ingabo mu bitugu inshuti ndetse no kwishimira ibyabo nabyo ni ibintu by'ingenzi bituruka hano. Abantu bafite impuhwe kuri bagenzi babo bagira amahirwe yo kubaho igihe kirekire, kuko bibungabunga umubiri wabo bakanagira ubuzima bufite intego n'ibyishimo byinshi. Gukomeza imibanire ni akandi kamaro gakomeye. Impuhwe zishobora gukomeza umubano kandi bikaba byiza cyane mu gihe ufasha yumva ko uhari igihe cyose kubwe, bikamwubaka kurushaho. Ndimo gana ku musozo, kugira impuhwe ni byiza kubera ko impuhwe nyine ni nziza ku buzima bwawe bw'inyuma ndetse n'imbere. Bishimisha cyane kuba uri umuntu ufite umutima wo gufasha ndetse kandi byuzuzanya n'imvamutima zubaka umubano w'ubumuntu. Ikindi kiganiro Psychology for Better Life, nimba wagikunze kora like, kora subscribe kandi niba utarayikora, kugira ngo tujye tubana mu biganiro tubagezaho buri munsi ndetse ujye uhita ubibona tukibishyiraho. Udufashe kandi gusangiza abandi kugira ngo nabo babimenye ndetse dukomeze no kwaguka. Ndabibutsa ko tubahuza n'inzobere mu by'imitekerereze, ubuzima bwo mu mutwe ndetse n'imibanire muri rusange. Ubaye ukeneye kuvugana n'inzobere, twandikire cyangwa se uduhamagara unyuze kuri adresse tuba twatanze aho munsi, tuzagufasha. Hanyuma njye wakusanyije ibi ngibi kandi wanabibagezagaho, ndi Muhire Psychologist, naho utambukira ikiganiro.